Turasubije mu izina rya Yesu Kristo. Turi ku wa mbere, itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2026. Ni umunsi w'152 w'umwaka. Tubifurije kuzagira ukwezi kwiza. Tugeze ku gice cya 532 kiri mfasha ry'umunsi. Tuyogana ku jambo rivuga ngo a short moment with God, cyangwa se umwanya muto n'Imana. Nuko insanganyamatsiko yacu ivuga. Uyu munsi wa none ndagira ngo dufatikanye turebe mu buzima bwacu bwa buri munsi, muri gahunda tugira za buri munsi, hanyuma turebe, ari nge ndebe nawe urebe, umenye ngo umunsi wawe ese Imana yaba ibona mu mwanya. Reka turebe mu buzima bwa buri munsi. Akenshi umuntu mu gitondo arabyuka, kandi abantu babyuka mu bihe bitandukanye. Iyo umuntu akibyuka tubona ibintu abantu benshi baba bafite. Umwanya umuntu abona wo gusenga, ugerageje ni umunota umwe, 2, ugeza ku minota 5 nuba wagerageje, ariko abatagerageje ni umunota, amasegonda. Iyo umuntu akibyuka afata umwanya wo gukaraba, akisukura, akiborosa, agakaraba, akisiga, akambara. Ubwo ni kuri bamwe, hari n'abadakora ibyo ngibyo. Ubundi agahita rimwe na rimwe hari ufata ifunguro rya mu gitondo, cyangwa se n'utarifata, ubundi umuntu akaba agiye mu kazi. Iyo tugeze mu kazi rero twagiye gushakisha, kandi kuko ni byiza ko umuntu wese akora, biravanga udakora ntakarye. Ni byiza ko umuntu akora. Aha reka nongere kuvugana n'abantu rimwe na rimwe usanga bategereje ubutabazi buturuka ku Mana, ari ugasanga nabarebwe mu gukora. Rero ni byiza ko umuntu akora. Rero muri activite za buri munsi tugira, iyo umuntu yinjiye mu kazi, nuko nyine umutima uba ufokasinze ku kazi, n'ibitekerezo byose biba biri mu kazi. Rero twirwa muri stress zitandukanye, kandi akazi wese akora ahuramo n'ibihinyuza bitandukanye, aho usanga imitima yacu ntibituje. Wagiye gucuruza avuga ngo ndabona amafaranga gute, utwaye imodoka urumva umutima, ubwonko buri ku mafaranga, buri mu muhanda n'ibindi. Umuganga nuko, umwarimu nuko, uri mu murima ararwana no kubona umubyizi. Nuko buri muntu wese mu kazi arimo tuba turi busy. Iyo bigeze saa sita twese tuzi yuko Imana yaciye inzira, tugera igihe cyo gufata ifunguro. Saa sita ziragera, cyangwa saa saba, cyangwa saa 8, bitewe n'inzira Imana yaciye, umuntu agafata ifunguro. Abenshi nuko tuzi mu masaha benshi dukunda kwita ngo mu masaha ya pause. Hanyuma nyuma ya pause iyo birangiye, akenshi ubwo nyine biterwa n'akazi umuntu akora, ariko ntekereza yuko hanyuma nyuma ya pause nibwo wenda rimwe na rimwe abantu benshi baba bashoje akazi, nk'umuhinzi bashoje akazi, n'abandi bamwe na bamwe, ariko hari abagikomeje akazi, kuko tuzi yuko akenshi amasaha y'akazi abantu bamwe amasaha 7, abandi akaba 9, kandi akaba 12, ndetse abandi bamwe na bamwe akanarenga, nabo usanga yageze amasaha 16 gutyo. Hari n'abandi nabonye agera mu masaha 18, aho usanga umuntu aryama amasaha 6. Hari naho ari mu gihugu kimwe nigeze kugeramo, nsanga hari abantu baryama amasaha 4. Nsanga hari abantu baryama amasaha 4 bitewe n'uko abantu barimo gushaka ubuzima. Nabyo si bibi, ni byiza kandi birakenewe. Mu gihe Imana itanze amahirwe tugomba kuyakoresha. Hanyuma icyo navugaga rero tukiri kureba muri activite za buri munsi, iyo umuntu atashye ku mugoroba agira umwanya rimwe na rimwe, hari ufata kanya, hari utaha umenya ngo abana biriwe bate, akareba ubuzima bwo mu rugo uko bwiriwe, hari ufata kanya akicara kuri televiziyo akurikira amakuru yo hirya no hino. Nuko hanyuma nyuma y'igihe gito cyane, hari utajya muri douche agakaraba, hari n'utabikora. Nuko biterwa nuko umuntu yabihisemo, cyangwa se n'imibereho y'abantu. Hanyuma nyuma y'igihe gito cyane rero umuntu aba ananiwe. Wenda yafashe umwanya muto cyane, ufite telefone, smartphone, akareba ibintu by'ibirangaza bimwe na bimwe, uhamagara abantu, inshuti, abavandimwe, ureba amakuru hirya no hino. Hanyuma mu gihe gito cyane urumva ubwonko umuntu aba yananiwe, ari umubiri uba wananiwe, ubwonko buba bwananiwe, umuntu aba yananiwe akeneye kuruhuka. Hanyuma birumvikana muri ibi bintu byose umuntu yiriwemo, yahuye n'ibihinyuza, yahuye n'ibigeragezo byinshi bitandukanye,
iyo ageze mu gihe cyo kujya kuryama uko biri kose kugira ngo afate n'umunota umwe asenge ntabwo bimworohera. N'usenze umunota umwe aba agerageje. Benshi muri bo, benshi mu bantu bica muri ibi bintu byose, kubona umwanya wo gusenga nubwo byari bikenewe, abantu benshi ntiborohera. Reka turebe ukuntu Yesu yavuze mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo 26:39. Yavuze ijambo rikomeye ngira ngo turebe. Hava ngo yegera imbere hato arunama arasenga ati, Data niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bye kuba uko njyewe nshaka, ahubwo bibe uko wowe ushaka. Agarukaho abigishwa bari asanga basinziriye, abaza Petero ati, harya ntimubashije kubana nanjye isaha imwe? Mube maso musenge mutajya mu moshya. Umutima n'ubukunze ariko umubiri ufite intege nke. Aba ni abigishwa be Yesu yari yabajyanye ku musozi baherayo no gusenga. Hanyuma kuko igihe cyo gufatwa n'abayuda bakamwica bakamubamba agapfa cyari kigeze, kuko ari yamba umubiri. Rero abona ibintu bikomeye, ahamagara abangaba abo birayita ngo n'abana b'inkuba, ni itsinda ry'abantu 3 bajyana ku musozi gusenga. Ariko bakigereho ko bari bireye muri ubu buzima bwa buri munsi, muri activite z'umunsi, bireba bagenda bananiwe, ngo agitangira gusenga bo barananiwe. Ariko nyamara na Yesu yari yambaye umubiri nawe yarananiwe, ariko yari ihanganye afata umwanya muto abana n'Imana. Ngo agarutse aho bari basinzira abaza ati, harya ntimubashije kubana nanjye umwanya muto byuza? N'isaha imwe irabananiye. Mu masaha tugiye kuba ahangaha, mu masaha y'ijoro muri businzire hafi amasaha 6, 8, mu masaha 9 muri businzire, mu buzima akanya gato ngo mubane nanjye twinginge. Aravuga ngo mube maso musenge mutajya mu moshya. Muri izi activite za buri munsi, mu buzima bwa buri munsi, muri struggle twirwamo, mu buzima bushaririye, mu guhigahiga, reka nkubwire ngo nawe ihangane. Wenda ntufate isaha imwe, wenda igihe Yesu yashatse kuvuga ni umwanya muto y'umuntu akwiye kuba yagira. Gerageza muri activite za buri munsi, ushaka umwanya uhera n'Imana, ushake umwanya ubwira Imana ko ukiyukunda, ubwira Imana ko ari umutabazi wawe, gira amagambo meza ubwira Imana, gira ibyifuzo ugera kuma ubwira Imana, saba Imana gusabana nawe. Kandi nkwibutse neza yuko umwanya muto wagirana n'Imana, watwara imodoka uramya Imana, wahinga uramya Imana, wakirika kuri computer yawe uramya Imana, wakoresha iyo mashini uramya Imana, umutima uri connected n'ijuru, wateka muri restaurant uramya Imana, wakwakira umukiriya uramya Imana, watera umuntu urushinge urimo uramya Imana, umutima wawe wuzuye amashimwe, umutima wawe uri connected n'ijuru. Imana umwije ibane nawe, shaka umwanya ubane n'Imana, shaka umwanya uyibonere Imana umwanya.